Nitwa Rurangwa Denis, nkaba navukiye mu itorero rya DPR muri paruwase ya Butambamo, umudugudu wa Butambamo mu karere ka Rusizi. Nkaba mpagarariye umuryango w'ivugabutumwa Dotani Revival Ministries. Murakoze cyane. Nibyo koko, dufite gahunda yo kongera kubatizwa. Ni gahunda tumaze imyaka ine dutekerezaho, tureba uburyo bwo kwishyira mu bikorwa. Impamvu twongeye gukora icyo gikorwa nuko kuko mubizi igihugu cyacu cyabaye mu Jenoside yakorewe Abatutsi, kandi kikaba ari igihugu cyari gifite abaturage basaga 100% bose ari Abakristo, ariko bikaza kurangira kibaye mu Jenoside yakorewe Abakristo bagakorera abandi Bakristo Jenoside. Nubwo atari Jenoside yakozwe n'Abakristo, ariko ni ikibazo gikomeye kuko mu by'ukuri igihugu cyavuga ko ari igikristo ntabwo yagombye kuba yarabayemo. Rero ni ibibazo byakunze kuganirwaho n'impande zose n'isi yose muri rusange, abantu bibaza icyo kibazo, ndetse bigera n'ahantu itorero ryo mu Rwanda ryicara rifata umwanya wo gutekereza kuri ayo mahano yabaye mu gihugu cyacu. Mu mwiherero wahuje abayobozi b'amadini ya gikristo n'amatorero wabaye ku itariki 9 kugeza ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2014 mu karere ka Musanze binenga bareba uruhare rwabo muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Byarangiye mu mwiherero w'iyo minsi itatu bemeranijwe ko mu by'ukuri itorero ryo mu Rwanda ritahinduriye Abanyarwanda kuba abakristo ba Kristo, ahubwo ryabahinduriye kuba abayoboke baryo, bityo bikaraza kuvamo Jenoside yakorewe Abatutsi, kuko ntabwo bari abakristo bahindutse, ahubwo bari abayoboke b'amadini yabo. Ibyo ngibyo rero bavuga bati kuri nyuma y'ahangaha tugomba gushakisha inyigisho nshyashya zigomba kwigishwa abakristo zitandukanye n'izigishijwe muri iyo myaka yatambutse, ariyo madini yari ari mu Rwanda mbere ya Jenoside, ndetse nayaje kuvuka nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, nayo yaje ashamikiye kuri ayo ngayo. Ubwo rero urumva ko nyuma y'ibyo ngibyo byose habayeho umwanya noneho wo kuvuga ngo ni nko kurangiza itorero rya mbere, ni nko kurangiza mu by'ukuri uwo mwaka wa 2014, kwari kuvuga ngo dushyizeho iherezo ku bintu byaje byigishwa abanyarwanda, kandi tugiye gutangira ibintu bishyashya. Urumva rero mu by'ukuri nyuma yaho ngaho ni nkaho buriya nta torero riri mu Rwanda nyuma yaho, kuko niba mubyibuka neza muri Rwanda shima Imana 2014 yabaye mu kwezi kwa munani iyo declaration yasomewe abanyarwanda bose ndetse n'isi yose yariteraniye aho ngaho. Nangero nk'umuntu wabaye muri uwo mwiherero iminsi itatu, nzi ibirimo cyane kuruta uko abantu babonye isomwa. Nanjye nk'umuntu umwe wagize uruhare muri ibyo biganiro abishyiraho umukono bari abayobozi b'amadini basaga 120. Ubwo rero niyo mpamvu muri iyi myaka ine naje gufata umwanya noneho za nyigisho zagombaga kwigishwa abanyarwanda, zagombaga inyigisho nzima za Kristo, atari inyigisho zihindurira umuntu kuba umuyoboke w'idini, ahubwo ari inyigisho nzima, ubutumwa bwiza, ubutumwa bw'umucyo, ubutumwa buhindura umuntu umuyoboke wa Kristo. Muri iyo myaka rero ine izo nyigisho nagize umugisha wo guhura nazo, ndaziga, ndahinduka, numva none mbaye umwana w'Imana, mbaye icyaremwe gishya, tari umuyoboke w'idini. None biba ngombwa ko mvuga nti kugira ngo mve mu cyiciro kimwe ninjire mu kindi, ni ngombwa ko iyo umuntu amaze kwemera akizera agomba guhamya icyo gicyo yemeye yanizeye, none akaba ari cyo gicyo gituma ngiye kongera kubatizwa.
umubatizo nari nimisho kujyana no kuvuga ibyabaye ku itorero mu Rwanda ugeze naho uvuga ati kugeza ubu nta torero mu Rwanda rihari ariko umuntu yakwibaza igisubizo ni uko ugiye kubatizwa umubatizo uzabatizwa mu Mubatizo nzabatizwa numubatizo wa Bibiliya umubatizo wa mazi menshi numubatizo wa Bibiliya nkuko ijambo ry'Imana ritubwira umuntu yo amaze kwemera akizera batizwa mu izina rya Data wa twese iry'Umwana n'iry'Umwuka wera ni iryo ngiye byo nubundi nzabatizwamo yes je usanzwe navuke muri ADPR kubera ko ADPR ni n'abadata bayivukiyemo n'itorero ryazanywe n'abasogokuru nabatijwe muri 1991 urumva hashize imyaka hafi 27 batijwe ariko mu by'ukuri hari igihe nanjye naherutse kuganira n'umwana umwe nawe wavukiye mu itorero tuvukana namubwiye icyo gitekerezo cyo ngiye gushyira mu bikorwa mubaza ngo harya wowe wabatirijwe iki arambwira ngo harya ubundi nabatirijwe iki nawe yibagirwa ntabwo yibuka icyo yabatirijwe ndabona twebwe none by'umwihariko nkatwe twagiye tuvukira mu itorero umuntu arakubaza ngo wabatirijwe iki ugasanga ntacyo wabatirijwe wabatirijwe kubera ko ari uko batizwa gusa kandi nyine nibyo byatumye abantu bahinduka abayoboke kuruta guhinduka abigishwa ba Kristo so rero iyi niba umuntu ushobora kumara imyaka 27 abatijwe nkanjye nyine muri iyo myaka yose ariwo nkaba umbarishe cyatumye mbatizwa mu by'ukuri nabatijwe ntizeye ntabwo nabatijwe nizeye nabatijwe mu idini ariko ntabwo nabatijwe muri Kristo ya nibyo ngibyo hashize imyaka 2 by'ukuri hashize imyaka 2 kuko namaze gusobanukirwa ngo biravuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabaye kuba abana b'Imana hashize imyaka 2 kuko kuva muri 2016 mu kwezi kwa mbere niho icyo gihe nibwo noneho natangiye kwizera none ntangira urugendo rero rwo kwiga inyigisho nzima za Kristo urumva hashize imyaka 2 iyo turi kuri mwanzuro wa tariki 9 kugeza 11 uyu musanze mwese musinya ari byo mwari mwemeranyije yego usanga nta cyumba cyajemo ari nayo mpamvu itorero ryo mu Rwanda buri kujebera yes icyo cyo cyabayemo kigaragara kubera ko imyaka 4 yewe nk'umuntu wabaye mu myiteguro itegura uriya mwiherero nkaba mubaye hicaye kugeza ubu ngubu habaye mu kibazo kinini cyane kuko abantu twaherutse dusinya ariko urebye nta kintu cyakozweho mu itorero muri rusange ngo abantu basaga 120 bicaye bafata baganira iminsi 3 bagafata umwanzuro nkure bakanabumenyesha abanyarwanda habaye imikino gikomeye kandi icyo cyuho nyine ngo warubibajije gifite ingaruka zikomeye ku itorero ryo mu Rwanda kubera ko niba abantu bamaze kwemera ko batabwirije abantu ubutumwa bwiza babahinduye abayoboke babo bagatangaza ko bagiye kuzana inyigisho nshyashya kuba wamaze kubisinyira ukabirahirira imbere y'Imana imbere y'igihugu imbere y'abayoboke ariko ntugire icyo ubikoraho iryo sezerano ryo ubwaryo rigomba kugira icyo rikora ntekereza ko zabuze nanone ntago zabuze kubera ko jyewe mbaye umuyoboke wazo wa mbere muri rusange zishobora kuba zarabuze mu madini kuko biragoye ko Kiliziya Gatolika abaprotestanti abayisilamu bashobora guhurira ku nyigisho imwe nk'idini biragoye cyane ko amadini dufite hano mu Rwanda amenshi ntabwo akomoka mu Rwanda kuko bisaba guhindura ibintu byinshi so ariko yewe rero muri nahuye niyo nyigisho nzima ubutumwa bwiza irahari ubwo mu magambo makeya yavutse ubwo abantu bazabona nyine umusaruro wayo kubera ko yavutse igihe cy'umubatizo wawe ni ryari ese kizabera hehe ibintu aba ngombwa tubwiruza kubatiza
kugeza ubu ngubu ntabwo birenze ukwezi kwa munani ntabatijwe ku mwaka wa 2018 ibyo byo rwose ni hamere dakuka uzatubatiza nawe turacyari ku gusenga imana kugira ngo imana tuyobore ninde nahana hariho bidatinze tuzabimenyesha abanyarwanda kugira ngo babimenye ntabwo ari ubwiru ntabwo ari ibanga bazabimenya turacyari mu myiteguro tuzabimenyesha vuba bidatinze yes haramo babwirije ubutumwa bwiza nge tumenye nawe ari mu bantu babwirije ubutumwa bw'amahoro no kumugisha nusinde ese mu gihe umuntu yaba yumvishe ibi ugati menta wanjye cyangwa umuntu wambwirije ubutumwa bwiza ndashaka kumukurikira yes bitewe gutangira kwakira abantu bazacengerwa n'ibitekerezo ndamutse ntabakiriye ubwo naba ntazi yonja kubera ko niba mfite iyo ngana kandi mpabona ni kuri Kristo nta n'ahandi aranditse tubajyana usibye kuri Kristo ubwo rero ni ukuvuga ngo umuntu wese uzaza akavuga ati nkurikije ibyo rurangwa cyane cyane kuri uyu munsi wo kubatizwa tuzasobanura byinshi tuzasobanura abanyarwanda ibintu byinshi tuzasobanura abanyarwanda ibintu byinshi byaduteye guhinduka kuko urumva ngiye mfite imyaka 42 n'umwuzukuru w'itorero rya DPR ntabwo ushobora gufata icyemezo nk'icyo ngicyo mu by'ukuri udafite impamvu so rero izo mpamvu tuzaziganira n'abantu byo byose hamwe no kumva no gutekereza no kuganira ibyo byose tuzafata icyemezo ndabyibuka muri ya myaka za 1940 igihe itorero rya DPR ryaje hariya iwacu umuntu wa mbere Rudoviko Sagatwa wemeye kubatizwa yasaga naho akoze ikintu cy'ishyano muri komunote ariko kubera ko yarazanye imyizere yari yemeye imyizerere mishyashya yarije ariko ubu ngubu tuvugana hari amamiliyoni n'amamiliyoni y'abantu bakurikiyeho nyuma yaho so rero twiteguye kwakira abantu tukababwira ngo icyaduhinduye ni iki ngiki icyo tuzakora gikomeye ni ukubwira abantu uko twahindutse n'icyaduhinduye none umuntu rero wumva nawe yiteguye gukurikira iyo nzira natwe twakurikiye iyo byose imiryango irakinguye mwuka wera zadushoboza kwerekana icyerekezo abantu bakwiriye kunyuramo Rangwa Denis wabaye mu bitoro bya DPR urarizi cyane impinduka zagize dukomoreze ku kintu cyitwa ububyutse ububyutse mu itorero ryo mu Rwanda ububyutse mu Rwanda ububyutse benshi batangiza ngo ibicane by'ububyutse ibintu byinshi tubwire ububyutse n'ibirango ububyutse amagambo arambuye ububyutse ni ijambo rikunze gukoreshwa hano mu Rwanda cyane cyane nyuma genocide iyo jambo ryaraje ububyutse kandi abantu baranabusengeye abantu barabutegereje gusa iki gihe umuntu akibaza se ububyutse bwaraje ububyutse buriho bigaya byararangiye se mba muri iki gihe turimo cyo bikoze biragoye kongera kuvuga iryo jambo kuko biragaragara ko nta buriho ariko ububyutse ni iki mu magambo makeya ububyutse no guhishura Kristo ni icyo cyonyine no guhishura Kristo Kristo ni guhishurwa afite kuko ijambo ry'Imana riravuga Yohana 12:17 ndibwira ku murongo wa 3:4 avuga ngo ubu nibwo bugingo buhoraho nuko bakumenya ko ari wowe Imana y'ukuri wenyine bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo ni ukuvuga ngo ububyutse no guhishura Kristo no guhishura Imana uhishura Imana ninde ni Kristo uhishura Kristo ninde ni umwuka wera nta kindi si ugusenga cyane si ukuba abantu ari benshi si ukuba abantu barara si ukuba abantu babyina oya ni uko abantu basobanukirwa Imana bagasobanukirwa n'uwo yatumye ari we Yesu Kristo kuko nta wundi ubugingo bubonerwamo Kristo Yesu niwe watuzaniye ubuzima bw'Imana muri we dufite ubuzima bw'Imana ibyo ngibyo rero abantu bagomba kubimenya bakabisobanukirwa noneho ibyo ngibyo niba dufite ubuzima bw'Imana muri twebwe ari bwo bugingo buhoraho umuntu wese akabanga wa noneho rero
mfite umunezero kuko mfite ubuzima bw'Imana muri gewe. Bibiliya iravuga ngo ni Abakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 23 na 24 uvuga ngo Kristo Yesu ngo niwe bwenge bw'Imana nawe mbaraga z'Imana. Yohana yaje kongera kubyandika aravuga ngo ukwari mwijuru natwe niko turi mwizi. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo niba ari we bwenge bw'Imana akaba ari imbaraga z'Imana kandi uko ari mwijuru akaba ariko turi mwizi. Nuvuga ngo turi ubwenge bw'Imana turi n'imbaraga z'Imana nta kindi ni Imana iri mwizi, ni Imana igenda, ntabwo ari den ugenda, ni Imana. Akaba uriya muntu ni Imana kuko afite ubuzima bw'Imana muri we. Ubuzima bw'Imana rero butangira kurofleta, butangira kugaragaza imibereho yabwo mwizi. Ubwo bubyutse rero abantu bagomba gusobanukirwa ibyo ngibyo, bagasobanukirwa bakamenya ukuri, uko kuri ku ijambo ry'Imana rizima. Ku Imana yatanze Kristo Yesu, yatanze izina ryitwa Yesu Kristo kugira ngo umuntu naryizera akizera icyo iryo zina ryakoze abone ubuzima bw'Imana muri we. Abavuga ko ubyutse buzanwa n'ibitangaza, kubwira umuntu ngo ndagwara Jehova ndaguha ndagusubira Imana yazanye ubyutse mu gihugu kiri indwara. Ubyutse ntabwo kugira imodoka ari ubyutse, oya, kuko abazifite bose ntabwo ari uko bizera. Ntabwo turebye ibihugu bikize cyane, ibihugu by'Abarabu ntabwo bizera Yesu Kristo, ariko bafite amafaranga hafi y'isi yose. Ibihugu by'Ubushinwa ni igihugu cya kabiri muri puissance economique, ntabwo bemera ibya Yesu. None ubwo ngubwo ni ubyutse ari ukuvuga ngo ni ukugira imodoka no kugira amazu, kandi abatamwizera aribo bafite byinshi. None ubwo ngubwo byaba ari byo, none ababifite burababwira iki? Ntabwo ari byo. Kugira ububyutse ni ugusobanukirwa icyo Imana yakoreye abantu muri Kristo Yesu, kuko icyo Yesu yakoze yishyuye ikiguzi cy'icyaha Adamu yari yakoze. Adamu yagurishije urubyaro rwe kuri Satani. Yesu Kristo araza amwambura ubwo butware bwose, araducungura, adusigira umwenda w'uko tutakira abacu, ahubwo turabe kuko ari waducunga. Kuko Adamu yari yatugurishije kuri Adamu, kuri Satani, Yesu akatwambura Satani, turaba Yesu. Rero gusobanukirwa ko njyewe ntari uwanjye ahubwo ndi uwa Yesu, kubera icyo yankoreye, kubera ko ntabwo nkiri uwanjye, ntabwo ndi uwanjye. Ibyo ngibyo byonyine bintera kumukunda, bintera kumukorera, bintera kumwubaha, bikantera no kubwira abandi ibyo nanjye ibyo nanjye nakorewe. Ibyo rero bizana urukundo muri jyewe, bizana urukundo rwo gukunda Imana. Kuko Yohana 3:16 avuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Wagera ku murongo wa 17 akaza kuvuga ngo icyatumye Yesu Kristo aza mu isi si ukugira ngo acireho ab'isi iteka, ahubwo kugira ngo abisi bose bakizwe nabo. Kumva ko Yesu Kristo yaje mu isi kugira ngo akize abari mu isi, kandi bibaye ngombwa ko amena amaraso ye. Ibyo ngibyo bizana urukundo rwo kumukunda no gukunda Imana. Ibyo rero nibwo bubyutse, niko kunezererwa Imana, ukanezererwa ko ufite ubuzima buhoraho wahawe n'urupfu rwa Yesu Kristo. Ahageze ububyutse mbo jyewe ikintu reka mvuge personnellement, reka nivuge jyewe Rurangwa. Iyo ububyutse bwakugezemo ikintu cya mbere uriyanga, ntabwo wumva utari uwawe, wumva ubereyeho abandi. Ntabwo kuko wumva ubereyeho kugira ngo ukorere abandi, kuko uyu tubona isi yose ikeneye kumenya ibyo Yesu Kristo yayikoreye. Ukabona rero ntufite gutakaza umwanya wo kujya mu bindi bintu, kandi ukabona ko abantu bakwiriye kugira ubuzima bwiza mu isi. Ububyutse buzana impinduka, buzana impinduka kuko umwuka ni uvuka, umwuka umaze kuvuka uzana impinduka mu buryo bufatika. Ububyutse buzana ubukire, ububyutse buzana iterambere, ububyutse buzana amahoro, ububyutse buzana umutekano. Ntabwo ari uwo mu mutima gusa, oya, buzana fullness, buzana. Yohana 10:10 aravuga ngo umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwica, kwiba no kurimbura, ngo ariko jyewe nazanwe no kugira ngo intama zibone ubugingo kandi zibone ubugingo busendereye, ubugingo bwinshi. So rero aho Yesu yageze, Yesu muzima, haboneka ubuzima kandi ubuzima busendereye.
dusoza twari ku kibazo cyo kwibaza cyo kugira ndende ngo bwiye kwatrizwa ntabwo navuye muri ADPR ndagira ngo byumvikane neza yewe navuye muri yo ensemble y'idini muri yo ensemble y'idini kubera ko nyuma 2014 ikitwa idini mu Rwanda ntabwo ririho ntabwo idini ririho ntabwo ndamutse mvuze ko navuye muri ADPR ubwo ni ngaho ADPR ariyo yabifite ikibazo mu Rwanda ntabwo cyaba aricyo icyo nizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wanjye mbundi bushya ariko ADPR yo anglikani gatolika isilamu metodiste byose ni amadini birahuye byose ni idini kandi n'uriya mwanzuro wafashwe n'abayobozi bakuru b'amadini barenze 120 kiliziya gatolika ihari abaporoso bahari zitwa ngo l'église de l'éveil zose zari zihari bose bemeranwa ko nta butumwa bwigeze bubwirizwa mu Rwanda nibyo ngibyo ntabwo ari ukuvuga ngo navuye muri ADPR ntabwo ari ikibazo cyo kuva muri ADPR ahubwo ni ikibazo kindi myizerere mishyashya nk'uko abera yarimo kugenda ahishura ibitekerezo ufite agatekereza ko n'abahungu ushobora gushaka gushinga ibyawe dini cyangwa iby'abatorero nk'uko bimaze kumenyerwa mu Rwanda usanga abantu yabarirwaga mu itorero imiri gitondo akabyuka akabivamo agashinga irye agashaka abayoboke bakamukurikira kandi bose batangira bavuga ko bazanye umuhamagaro mushyashya bazanye imyigishirize mishyashya itandukanye n'iy'aho bari bari mbo ntabwo wabuze abantu kumva gutyo ntabwo wabuze abantu kumva gutyo kuko ikintu cya mbere nizeye nuko mfite ubugingo buhoraho ntabwo nzabona ubugingo buhoraho mfite ubugingo buhoraho ayo makuru rero n'undi wese nzayamusangiza umuntu ku giti cye niwe ufite uburenganzira bwo gufata umwanzuro ntabwo yewe mfite ishi ubuse ndabashyira abantu wabashyira he reka nguhe urugero aho idini gatolika yatangiriye hani Kabgayi hari urwibutso rwa genocide idini ya ADPR aho yatangiriye igihundwe hari urwibutso rwa genocide kandi umukristo wa mbere witwa Rudoviko Sagatwa umugore we bamwiciye aho ngaho ni naho ashyinguye EPR yatangiriye ikirinda ku Kibuye hari urwibutso rwa genocide Methodiste Libre yatangiriye Kibogora hari urwibutso rwa genocide Eglise Adventiste yatangiriye hano igitwe hari urwibutso rwa genocide abo bantu wabakura iyo bari ukabajyana he wabashyira he ntaho wabashyira ahubwo abantu nibamenye ukuri nibashaka bagume iyo bari ariko bazi ukuri ku ijambo ry'Imana ntaho wabashyira gusa wabashyira abantu miliyoni 10 Adventiste yavuye muri Amerika Gatolika ni yavuye i Roma imaze imyaka hafi 2000 Anglikani ni idini y'Abongereza Presbyterian nayo ni idini yakomotse iyo ngiyo Isilamu ni idini y'Abarabu ubuse wabatwara hehe ko mu Rwanda genocide yakorewe abatutsi yabaye nka test yo gutestinga imyizerere isi yari ifite isi yose igatsindirwa mu Rwanda ntaho wabashyira ahubwo abantu bamenye ukuri bamenye ijambo ry'Imana bamenye Kristo Yesu ntabwo ari ikibazo cyo kuvuga ngo ugiye gushinga ngo iyindi dini abantu isi yose se wayishyira hehe haraho bageze bavuga uti kuva muri 2014 ngiye nshobora guhamya ko nta kitwa idini gihari umuntu ashobora kubyumva kumva ko upfobejeho we asengera igiti dini cyangwa igiti torero wowe wamusomeza iki urakoze cyane impamvu yavuga ngo ya namupfobeje byaturuka kutamenya kandi mu mategeko baravuga ngo sinibuka mu kinyarwanda n'izi mu gifaransa ngo nil naissance a ignorer la loi kuba utazi itegeko ntibivuga ko ritaguhana ushobora kuba wowe utaramenye ko uwo mwanzuro wafashwe
iyo mwiherero wakozwe iminsi itatu gashira uwo mwanzuro ukavamo ukamenyeshwa abanyarwanda ibyo ukaba utabizi ukumva ko wenda rurangwa yapfobeje dini usengeramo ariko ibyo ni wowe nyine udafite ayo makuru ariko wenda ubwo tufashe turi gufata bene iyi myanzuro tukanaganira n'itangaza makuru wenda umuntu arabimenya ko ibyo ngibyo byabaye kandi ariko kuri ntabwo ari gupfobya araho guko n'ukuri uramutse uvuze gutyo waba ari ukutamenye ya murakoze cyane.